kandi kabangamutare muzi ese yago mwaba mwarimuzi icyo yaba ari kuzira ese yago ni umuntu waba warakoze ibyaha byinshi cyane kugira ngo urwego rw'ubugenzacyaha rubashe kuba rwamukurikirana ese yago tuvuge yuko ari abo yahemukiye ari nabo yibamuhemukiye tuvuge ko muri abo ngabo bafite ibyaha byinshi cyane ko ari iya go kugira ngo ari we uba ibyaha byinshi cyane njye nakubwiza ukuri rero kugeza kuri izi saha umuntu bita yago ko yatawe muri yombi ni urwego rw'ubugenzacya ndetse kugeza kuri izi saha akaba ari gukubita inkuru hanze ziteye ubwoba ndetse zikangaye cyane akaba arimo bwiza ukuri abamwangaga bose gusa bamwe batangiye kugwa harihamuka ndetse batanga no gusezera ibinyamakuru bimwe na bimwe ibintu bikomeje kugenda nzamba ubwo ya goti vishow yashyizeho ikiganiro ndetse kikaba kimaze igihe gitoya cyane kigaragaza ko igihe yakomeje kugenda atakira ababishinzwe ko batagize icyo bamumanira ariko bikaba biri kuvugo ko ahubwo amagambo yavuze ko ababishinzwe iyo bashobora kuba babifitemo uruhare kugira ngo babashe kuba bamwereka ko yaba atari mu karengane kandi niyo yaba ari mu karengane ngo ni uko yaba atarabigaragaje rero akaba ari ryo akosarye ni mu gihe rero yagwa nawe akimara kureba icyo kiganiro yagise avuga ko nta munsi atigeze agaragaza akarengane ahubwo ko batigeze bagaha agaciro njye nakubwiye yuko nta kindi usabwa usibye gukora kuri ako kazi ugera kuri misita joyinda ndetse kandi no kuri sabuswayibu cyangwa se sabone utibagiwe gukanda kuri komantere layike ni ibintu biba bikwiye cyane ni n'ibintu biba biba bikenewe iwongera nawe we ko nzajya mbazanira ukuri kose ubundi uyu musore Nyagwaya inosa akaba afite sheni ya yagotivisha yagotivisha hehe hehe ni umusore rwose ukomeje kugenda ahura n'imbogamizi akomeje kugenda ahura n'ibibazo bikomeye cyane ahubwo yaje kugenda agaragaza impamvu zikomeye cyane ndetse n'abamwirukankagaho bose yaje kubashyira hanze ndetse kugeza kuri izi saha bikaba biri kuvugwa ko afite kubazwa ibibazo byinshi cyane gutabwa muri yombi ho yatawe muri yombi urabona ko leta azamukurikiranye bitewe n'ibigambo yaba yaravuze ariko ibingibi njye ntabwo byubakaho ni ibintu bigoye cyane ni n'ibintu utanabasha kwiyumvishamo yuko akarengane ni kahozeho kandi ntikazanavaho nubwo uyu musore akomeje kugenda aca mu bihe bimwe na bimwe bitandukanye nubwo akomeje kugenda abangamirwa mu buryo butari bwiza cyane ariko amubwire aho ari hose akomeze yihangane n'abamugendaho bose bamwe na bamwe batangiye guhagarika akazi bararwaye ariko koko n'ubundi bararwaye ariko ngenge aba ari kwizera ko ikintu cyacyatumye bahagarika iby'akazi ni uko ari ibintu bikomeje kugenda biba rukurururu rukurururu bitewe nuko ariko hari abantu hari abantu bari gupfa gufata ibintu bagapfa kubikinisha cyangwa se bagapfa kubisuzugura uko biboneye ariko noneho ibibazo byagiyemo na leta cyangwa se n'urwego rw'ubugenzacyari ibyo byo noneho biba byakomeye biba bigeze ahantu noneho biba bigeze ahantu none ku umusuzu udapfa gukinishwa udapfa gukinishwa habe na gatoya umugabo nyarwanda yambaye amapingu yayambaye rwose azira iki azira ko yabashije kugaragaza ndetse no kwandagaza amazina y'abantu ndetse bizakuba ngombwa ko ashaka kuzana amacakubiri mu banyarwanda ariko mu kiganiro yaje gukora yaje gusobanura ko abamukurikirana bakagombye no kuba bari gukurikirana abahora bamugendaho kandi akaba amaze imyaka ibiri hari abamugendaho kandi akaba atarigeze abamukurikiraho n'abigeze n'abatarigeze bakurikira abo ngaho bagiye bamubangamira mu buryo bumwe cyangwa se mabunde gusa mu byaje gusobanurwa nmu kuvugwa ni uko haje kuvugwa ko byanze bikunze Yagwa bamugiyeho ko batigeze bagaragaza ko baba bamufitiye urubango rubi ariko yagowe akaba yaje kuba yaje kugaragaza abo bantu ndetse akanabavuga n'izina urugero mwebwe nimba mudasobanukiwe ni nk'uko nawe ufitanye n'ikibazo n'umuntu runaka ngenga amuvuga mu marenga mvuge mu mazina ariko we akabasha kuba yavuga mu mazina ngewe asigaye ubundi nkabona ubumutanga mu nzego si ubugenzacyari rero uyu musore nyarwaye inosa niko byaje kumugendekera umunyamakuru wa isimbi teve yahise yandika ku rubuga rwe avuga ko afite ibibazo ndetse n'uburwayi avuga ko atazongera gukora vuba gusa abasenga ni mu musengeri nange ndimo kugira ngo turebe ko yakongera gusubira mu buzima bushyashya yuko ararwaye bimwe bikomeye cyane kuko noneho byatangiye kugenda bigera aho bikomeye bakavuga ati umuntu bita iyago afite kuba abifitemo uruhare bitewe n'uko yavuze bitewe n'uko yavuze ko bafitanye adef ariko ibingibi ngisi simbyubakaho ntabwo mbyubakaho yuko mbyubakaho hari ibyapa guhita abiba impamvu idapfa gukinishwa ntabwo ari uko uko umuntu yatongana n'undi buri kibazo cyose kivutse bakagombye guhita bavuga ko aribo babigeze mu ruhare yuko natwe twese turatongana yuko natwe tugirana ibibazo bimwe na bimwe bitandukanye ariko tugabura n'uburwayi ariko ntitubeshyire aba bandi tumaze gutongana ngo nibo batwangirije ni uburwayi bubaho uburwayi buhoraho nta mpamvu rero yagusa yago yayifitiye icyizere nagiye mbona abakunzi be bamubwiye ati ikomeza wihangane tite burawune ndetse nawe yaje kumushimira ku neza yaje kumugirira ndetse akanamufasha ndetse aza gusobanura n'uburyo uyu musore ari umuntu usanzwe mu gufasha abatishoboye bakivanaho bari kandi natwe twagiye tubibona uyu musore ni umusore wakoze amateka akomeye cyane hehe ariko yatawe mu nzego nta mikino hehe abasore b'intarumeka batangiye kumugenda none se bamugendaho muri shopizi ntibanamugendeho no muri leta ni ibintu bikomeye cyane hehe we gupfa kuwukurikira tuba twabaza ni ibintu byiza kandi binacukumbuye biri veri simpone sinzi uburyo mbese nabivuga ariko ibikenewe cyane n'ibisabwa cyane ni uko mugomba kumenya ahantu kuri kuri ndetse mukabasha no kwandika amakomentari mukatubwira abari mukuri n'abatari mukuri tukabasha kubabwiza ukuri noneho bimwe birenze uko mubitekereza gusa ngewe nubwo yabashije kuba yatabwa mu nzego uyu muhungu nyarwaya arimukuri ariko bitewe n'agatsiko kari kumugendaho n'akari kumwirukankaho n'akatifuza ko yabaho biragoye kugira ngo aba bantu habashe kuba yabacika ajye mu iterambere nakubwiye ko nta kindi usabwa usibye gukanda kuri ako kazogera ugakanda likishare komenti utibagiwe gukanda kuri ka kazogera na komantere hasi gahunda tukagenda na gatanu kuri gatanu reka duse nkaho tugana ku musozo dusa nkaho twerekeza kuri edic hadi ukomeje kugenda nawe avuga ko yasebejwe na yagoteve ishaho nimba mushaka gukurikira ikindi kiganiro mu nyandikendo yagezeho